umubiri wanjye wose. Umubiri we wose gira amashyira amaguru imbere gutya. Ukobwa ufite amaguru ameze gutya. Aho nako bitoroshye na gatoya. Umubiri wanjye wose ni kimeze. Umubiri wawe wose. Yeah. Samura gatoya turebe. Hose, eh. Hose, hose. Nukuvuga ngo ni gutya kugeza hejuru. Ako sabe waretse. Hose, hose ni ko hameze. Kandi mure ni ko turebe. Bana mikote turebe. Oh, zedi komeze. Oya yagaruka gutya arebe neza. Ni gutya umeze. Eh. Hose. Ubiri waje nuko umeze. Nimvuga ngo nurupfu nararubuze mu nyimve kuko nararubuze. Na tabe nari yahuye ndanga no gupfa. Shari dara amahirwe. Na muvandimwe mfite ndirira. Binjawe kugita cyanje n'umuryango na mama rinje mufasha no murumuna wanje bafite abana babiri mu cyaro bose ninge mbafasha nse nge ninda ndirira ngo wafasha nani wangandira nari shuti ngira mu buzima bwanjye humura humura n'ubwo tishwari amperezo tishwari nari shuti ngira mu buzima kumwe imana w'umuganga wanje kiri imbere yaravuze ngo dire ya ndwara ngo itagikira ngo iyi ni sida nta yindi kumwe mu muganga kwakire eh cyane ubwo nyina bahita banjyana kumpima sida barampima barayibura kubeshya n'icyana n'abantu wenda bari buze no kundeba bananze baratungurwa nta muntu uzi ko mfite icyo kibazo abantu bazi ko mfite ikibazo ni bake cyane ko wabyihereranye ntubibwira inshuti zawe abantu nakundanye n'umuhungu wabonye ko meze gutya aranyanga ati wowe ntabwo nakundana n'umuntu urwaye sida wowe wabazi ko ari sida nta kindi batekereza ahita yigendera Boss, ubu maze imyaka n'icyenda nanakundana ibiryo gukundana n'abyibagiwe ne wundi n'urupfu nararabuze kwanza ubundi uko nyine uko niko ndeba uko niko meze ndakakanyica ngumva ngiye gusara ngumva ngiye kwiruka ndagerageza niyumanganye ariko urimo uratekereza ibiki ngiye biza kwa byonyi n'uwirebye umubiri wanjye yami imyenda nkirebe papa na ndi giko ku buryo uvuga uturupfu ngiye rundusha agaciro n'ese nkubeshye Bamba nandi igikoko. Wo wumva se ari cyakumara gahinda. Ndurwaye bwanjye yo nirebye ukuntu meze. Bamba nandi. Yewe n'urupfu nirwanyakira. N'ukuri mbonye umubiri nago nawe wa. Sinzi ni mpamvu ahubwo wanyakiriye. Sinzi mpamvu uri kubasha no kundeba. Kuko ngemba numva wapi kabisa. N'ukumba na nyine umbanye nyuma ngenda umbanye mu ipantaro avuga ati n'umukobwa pe. Ariko wiyambuye. Nta mugabo negeza gushaka ubu. Kubera ikizi. Ninde se wagukunda umeze gute? Bantu bakunda abakobwa bamwe bambara utumini magura akagaragara meza ukabona umukobwa ukeye uze wanguduhereye byonyine unambonye ntago wakora nta nubwo wananyegera nk'aya meza atatu ari imbere baraya amafaranga baraya amafaranga nyabare eee ndashobora kubarara itonde subira nyuma umaze kugeza kuri kangahe donc bara neza okay ko ari menshi cyane sabe bara nyine bara donc umbire ibiri ni gukubare neza nta kintu kiguhangayikishije donc icara ari menshi ndahera icara ubare sibyo eh bara neza okay nusha kuvaneho ko gako ka aya niba kora bwancanga nago nize mate bara 40 awi kondushye imwe wacanganyikiwe ngo wi aha nifuza kuva mu kazi ko mu rugo sabe uvuga ngo nya turi ku mafaranga donc warubaze kubara urimo urapanga iki ko ngo bahita ukora iki kihutira ngo ara yanyina ahita ngenda ngagura imiti cyane niyo nsha nkeneye cyane ubundi namara kugura imiti nkahita nshaka uburyo ngenda nkashaka umuntu wanyigisha mu bintu byo gusuka kuko mba numva nshaka kujya kwiga gusuka cyane ndekeraho ngaho ntacyo mbo ayo mafaranga ni ayawe sinari nzi ko ndi buyaguhe ni ayawe sibyo ugiye kugenda ugura imiti sibyo wambwiye ko imiti bakwandikiye kuri mituweli batajya bayiguha ujya muri farumasi ayo mafaranga nayo nguhaye ugenda ugura imiti sibyo ugende wivure nugura imiti ukayisiga neza wambwiye ko uzakira
sibyo? Siko bimeze? Nayanje? Nayawe. Nguki? Nayawe. Sinigeze numva amafaranga garagutse tupe. Ni menshi cyane. Ni menshi cyane. Nayawe, sibyo? Genda witeho ugura imiti ibindi nyina nyagasana zagufasha. Nicyo cyonyine nagufasha. Sibyo? Yes, nangu sifika nkwifurize ibihe byiza kuri ISIMBI TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho muri mu bice bitandukanye by'isi ibintu bimeze neza ko bitameze neza ndamwihanganisha nkubwira yuko mu buzima tubamo ni hasi hejuru hari giye biduhindukana bikaba bibi bisaba kwihangana umuntu akumva yuko niba uyu munsi bitakunze uko byagenda kose bigomba kuzakunda kubera Imana hamwe no gusenga ntacyo dashoboka ni kuri hotel galaxy mwahabonye n'ahantu heza cyane hanyuma nkabwira abantu bari hanze y'urwanda bashyigikira umurimo dukora ko hano hasi ku kiganiro kuri video kuri bar tour bar ihari hari ahantu handitse thanks ushobora kwakanda tugashyigikirana bikagenda neza hanyuma nakire uyu munyarwanda kazi mubona kuri kamera umeze neza yego umeze neza umeze neza umeze neza umeze neza rwose biri inyuma ari urabona ko umeze neza biri inyuma umeze neza kuri WhatsApp wambwiye ngo iki kuri WhatsApp anakubwiye yuko ngewe n'urupfu rwanyanze urebye n'urupfu rwarakwa kubera ya kwaranyanze kubera ubuzima narushatse ndarubura kwanze uyu muntu yarambwiye ati niba muganiriza abantu mutabanje kurobanura ku butoni ngiye mu buzima bwanjye narakomeretse narababaye narashaririwe nara urupfu rundusha ubwiza ni gutyo yambwiye yarambwiye ati urupfu ni rwiza kurusha ngewe umubiri wanjye nubwo mubona gutya agaragara nk'umuntu usa neza tugira n'amahirwe tukagira kamera igaragaza umuntu neza cyane umurebye live mu byukuri umubonye ubona ari umukobwa usa neza umukobwa udafite ikibazo uri I Kigali gusa siwe yavukiye ahari nk'umuntu ucumbitse akora akazi ko mu rugo mu karere ka Gasabo hanyuma yarambwiye ati giye urupfu ni rwiza kuruta ubuzima bwanjye ndamubwira nti humura siko nakubwiye humura ntabwo rukurusha ubwiza ntabwo bibaho ati ndashaka urupfu nti hoya sibyo n'ubu ngubu ndakubwiye ngo humura ntabwo urupfu rukurusha ubwiza sibyo ufite ikibazo none ahangari ko humura kizakemuka siko bimeze eh donc utangire ureme utangire ureme utangire hano hari umuryango munini uri burebe ikiganiro uri burebe ikiganiro uri burebe menye ubuzima bwawe uri buvuga ati se uyu muntu tumufasha iki dufatanye iki dore ko icyo keneye cyambere ntago ari amafaranga ukeneye ko abantu babanza bakamenya dore uyu muntu wambaye ikoti ukuntu agaragara baraza kukubona nge na magambo yanteye ubwoba ndavuga rero nge nta kibazo rwose nzagutega amatwi sibyo nane mpamvu nkuzanya hano kugira ngo tugutega amatwi ngiyewe nabo turebe icyo twakora kugira ngo ubuzima bwawe wivuze bigende neza banzu bibwiri witwa nde uri muntu ki utuye hehe ukomoka hehe yeni twamurika tete Valantina afite imyaka 29 banzu some ku mazi sibyo afite imyaka 29 ubu ndi kuba muri Gasabo niho ndi gukora akazi ko mu rugo ariko nkomoka mu karere ka Huye ntara amajyepfo Huye ahagana hehe umurenge wa Simbi akagari ka Mugobara hafi ya Gikongoro hafi y'Igikongoro hafi y'Igikongoro niho nkomoka aha ufite imyaka ingahe buriya 29 29 ajya umaze kuyivuga wavutse 93 yego ni hatari I Kigali saho hageze ryari? Kigali nahageze mu mera za 2010. Mu mera za 2010. Kwezi kwa 10. Ngo mu buzima bwawe ni agahinda gusa. Utigiye natangiye akazi ko mu rugo mfite imyaka 7. Imyaka 7. Ntabwo genda byumvise. Urambwira uti narangije primaire gusa. Mpita nkomeza imihangayiko. Primaire se urebye nayo ni nkaho nayirangije ariko kwa turi mu bizame turi hafi gukora ikizame cya leta ubwo nyine bamarambwira ati mwarange rero akugira ngo wige n'ubundi niyo wanatsinda nta muntu aba no kurehirira ubundi waza ukicara ati nakubona akazi ko mu rugo ngwino bari kujya gukora ubundi bindi imana izabikemura yego reka duhere hasi rero inkuru yawe ni iyihe
inkuru yanjye tangira ku uyu Valantina turi kumwe nawe byagenze ya Valantina mureba hano ku myaka 7 ninje mu kazi ko mu rugo ariko atari uko ngakunze ahubwo ari kugira ngo mama nyina ndagize ahantu abaje nge mba nico kujya ne kwicwa n'inzara uwo yaramaze bari bamaze kumutwikira mu nzu aravuga ati rera kugira ngo nge nirwa mbabungana muri babiri nge na murumuna wanje tireka we gendo uve uri hariya umubyeyi wawe yari umubyeyi wo muri batisimu bawatwikiye mu nzu se bigenze gute ya bara abahungu babiri ba bo muri nyine baho nga turaje mu gatsi ariko nyine bamwe nyine babingwera amatabi nawo rabyo bayirwa bazerera nyina aho ngaho ku munsi wose nijoro turyamye twumva inzi umwotsi uri gutuma gucumba kugira ngo wenda ni imyenda yahiye wenda twataye imigishirira ariko tuza gusanga twumva abantu bavugije induru abahungu basoka birukanka batukana mu mijyi baraje baratwika bayitwaye batwikiramo mwabaga muri nyakatsi babaga muri nyakatsi barayitwika nyine inzira ishape iragurumana yose ariko kubwa amahirwe nacyo twabaye nge namwe nabaye na mama bavuyemo turi bazima biba ngombwa yuko ajya kundagiza aho hantu nyine we agakomerezanya na murumuna wanjye kuko we yari muto yaramuhekaga yabashaga no gukurikira akamufite urumva yari muto yangwa muri uwo murenge mu kahe kagari gari ka mugobore kamu mugobore nyine biba ngombwa kandi ndagiza kugira ngo murumuna wanjye we bakomezanye iyo yababasha uwo yari umwe yaramushoboraga gihe nari mu kumfite nk'imyaka nk'icumi we ngewe rero barandagiza aho ngaho ariko aho nagiye kuba ku mubyeyi wanjye n'umuntu nakoraga akazi ko mu rugo kugira ngo bampembe nyine icyo kurya nibonere ibyo kurya nta kindi nakora baguhembaga ibiryo bampembaga ibiryo nyine ndahaba bigera aho ngaho hari n'umuhungu mukuru nyine unduta mu myaka 18 nabwo aratangiye kuzana ibintu birebera nk'abakaba nyine ku bw'amahirwe ndamucika imana nyine hari ku munsi wari uwa nyuma nk'aho wari uwa nyuma kuko hari umubyeyi wanjye wo muri batisimu yari agiye guhinga noneho yabaga kwa Marina Marina akagukoresha akazi ko mu rugo ugahembwa ibiryo yego ngahembwa ibiryo ndagira n'ihene nahira mvoma byose nkora ni ugahembwa kuba mu rugo no kurya gusa nahemba kurya nyine none none ubwo nyine uwo muhungu yawe yaratangiye kumenyera cyane kuko yanampamagara mu cyumba cyiwe nari umwana mutoya w'imyaka 10 ariko nyine umunsi wa nyuma nahavuye yari yanyinjije nyine mu cyumba ngiye kumva numva umubyeyi wanjye nyine Marena akubise isuka hanze mpita nsohoka mu cyumba niruka nyine umuhungu yari yanyinjije ari hafi no kumfata habuze gato ngo nyine bimubwiye yanga kubyemera bagira ngo ndi kumubeshyera nyine ndi kubeshyera uwo muhungu banga kubyumva nyine barandakara nyine biba ibintu birebire ubona ko bibaye ibintu bibi cyane birangije mama nawe aza kubyumva yuko byambayeho nyine aza kubyumva ibyabaye nyine ko umugore yagiye kumfata ariko nawe biramubabaza ariko nyine arenzaho kuko n'ahandi yari kunjyana ndahaguma biza kugeraho ubwo mama nawe aza azi imvura iri kugwa ari nyinshi cyane asanga ndi mu mvura ndi kudaha amazi kwa kundi uba uri kureka arambwiye ati mwana wanjye abandi bari kuri mu nzu ko ndebe uri hanze uri mu mvura winyagirwa bite byawe babwiye bari mu nzu ariko bambwiye ngo ntega amazi rimwe ntago ejo nta muntu dufite wo kuyatega ninjye ngomba kuyatega kuko abandi bari mu buriri biramubabaza nyine birangira hankuye ku mvura ngo batabishaka ko ngenda baranatongana kubwo nahise ntandukana nabo ntago nongeye no kumenya amakuru yabo byakumbyara nyine ubwo barambyarutse yego bararakaye ko nahavuye nyine mu bwo buryo bahombye umuntu birangira ngiye angiye kundagiza ahandi kuko nta handi yari afite ko ese byari kukuragiza nta n'igiceri baguhaga nacyo neze nta giceri bampaga pe kugira ngo nyine mama w'icyo washaka agira ngo inzara itanyice itatwicana nyine kugira ngo abone mbaho nyine nta kindi kintu yashakaga nari nanjye nta mafaranga nanjye ubwenge sinari mfite nta mafaranga nashakaga gushyika byari bimpagije pe agushyira mu rundi rugo anshyira mu rundi rugo birangira n'uwo mudakobwa wari unjyanye nari ngiye kubana nawe yimariye biba ngombwa yuko naho mpava ubwo mpita musanga mama kujya aho yabaga
iki harahano bitwa ikizi cyamaraba. Yego. Yaracumbitse mu kizi. Soma komaze. Mu kizi cya cyagize. Donc utuze umve ko utuze umve ko ari kuganira gusa. Yaracumbitse mu kizi cyasenyutse. Nyine yararabuze umuntu umucumbike aragenda aba mu kizi cyasenyutse kidafite n'urugi kuburyo iyo nijoro abatsinzi bamaraga kunywa bazaga kudutesha umutwe niho nubwo buzima namusanze ariko bamwe nge nari nzi ko wenda yacumbitse handi yabonye undi muntu wamufasha akavubona haba ukurumva ko bari baramutwikiye mu nzu yabuze amerekezo aragenda ajya ku muri icyo kizi cyasenyutse ngo nanjye niho nagenda musanga nayo ngize mu myaka 12 gutyo turahabana mu buzima bugoye hamwe nijoro mu masaha saa mbiri oya saa tanu z'ijoro iyo twacungaga nta muntu wo muri kasi uri kutureba tukagenda tukinjira hari ikizu kindi cyari kirimo imashini basyeramo amasaka za mashini zikora amasaka imashini zitarakoraga hari akazu kari ku ruhande karimo icyo kimashini aho ngaho ikizi ugafungura tukinjiramo tukakararamo ku buryo nta muntu uri buze kutwikiramo ko hari harimo urugi agashyiramo umusumari ayo akarara yegamyeho ubwo njye na muri urangi akatugambisha hariya tukaryama nyine tukabona bake saa 10 hataraki akadukangura nabwo tugasohokamo nta muntu tubonye kugira ngo bataza kumenya hantu twaraye ubuzima biba tubaho ngaho biza kugera ubwo byanga pe naravuga ati akazajya gusaba akazi bikanga twageze ubwo adutungwa n'inkondo z'ibijumba atoragura hasi mu isoko atoragura hasi n'ibizo twatundwaga nazo cyangwa yakora ikiraka bakamuha izo mfuzo nyine twari izo dukoresha tukaba izo turya mukarya imfuzo tukarya izo mfuzo ubuzima bugakomeza nyine nahise ko nta wundi muntu yari afite umufasha nawe mbese ni mama nanjye na muntu wanjye yabaga ari kureba nta wundi muntu abandi bose nawe muciraga kari ubutega ubwo bari baduye mu nzu bagiye kurega baravuga ngo nta kintu twagiraga ngo turabatinde nyakurya nta kintu na kimwe bamufashije ngo nta kintu twagiraga mu nzu ngo ntacyo baturiha so papa se kutatubwiye uko byagenze papa ntawe nzi yarapfuye nyiri mutoya narubwo arigeze nanamubona nawe nzi ya nyine ubwo twabaye tugatungwa n'imvuzo twatunzwe n'imvuzo tugatungwa n'inkondo z'ibijumba mama aravuga ati rero bana banjye ndabona mugiye kumfana reka ngushakire umuntu ukujyana basi urebe n'ahantu wajya none se ukira aho ngaho ubwo babahembaga imvuzo mama yakoze ibiki nibikiraga yagosoye amasaka ku bacuruzi nyine bahikizi abantu bakundaga kwita kwa rubyongo kwa gasana gutyo akabagosorera amasaka nyine ari ukuntu gosora ugakuramo imyanda ari n'ukuntu yagosoraga amasaka akagosora ni soya nyine akabakorera akazi kari akanabakurira ibijumba akaba yajya kwahira ubwatsi bw'inka zabo bakamuha nyine icyo ibyo ngibyo bakamuha imvuzo akaba ariyo rasiyo atahana mu rugo cyane aba ariyo nyine turya buzima bugakomeza yewe icyo gihe se ukiri aho ngaho Valantina wumvaga inzozi zawe mu mutwe wawe wumvaga ubuzima bwawe bwerekera hehe nari umwana pe igihe kintu ndashakaga byarambabazaga kubona mama wanjye abaho yuga buzima byarambabazaga numvaga nyine imana nimfasha nzamufasha nka njye nkazagira icyo nimukorera nyine nkaba naramwubakira n'inzu ntago ndabishobora pe twabayeho mu buzima biza kugera ubwo nyine nshakira akazi hari umudamu bari baziranye nyine wamubwiye ati mfite umukobwa w'umuhanga ati ngwino mujyane timuzana uwo mwana mumuhe noneho azajya amuhemba urumva ko azajya anamuhemba aza nkorera ndagenda ubwo nyine ndagenda umukobwa ndajya kumukora yari afite umwana w'amezi 9 ndamurera arakura ndumva narahabaye amezi 9 imuhanga nkora nyine akazi ko mu rugo pe gasanzwe nita no ku mwana wajya gucuruza saa sita nkazamumushyira umwana akamuha ibere nka mugarura mu rugo biza kugeraho nyine kwa kundi uba utangiye gupfundura amabere mu myaka 15 nagira kubabwira se ko mutampemba kandi maze amezi 9 urumva maze nkora hafi umwaka nawe nta kintu baguhemba ntabwo ati nimumpembe
umva mudama ararakara ngo anumva nyine hari umukobwa w'inshuti yabajya guza kumusura numva ari kuvuga ndi hanze ndi gufura imyenda y'umwana ngehe ngo umukobwa ngo yapfundiye amabere ngo none ngatangiye ngo kwibuka ngo yaje gukora ngo ashaka amafaranga ngo reka ndaje kubwira umugabo wanjye ngo turarebe icyo dukora ubwo bakimubwira nyine ko nabasabye amafaranga mu gitondo umugabo yabyutse aza noneho amaze kuza arambwira ati Valantina yuzinga imyenda yawe ujya gusura mama wawe ngiye kumanuka amajyepfo tumanukane ati nugire n'umwenda n'umusiga ndayizinga yose turangije twinjirana muri taxi nta n'igiceri cy'ijana bampaye mu mezi cye nari maze makora tugeze muri taxi umugabo agera mu ruhanga avamo arangira abwira umugore abwira umutaximan ngo umukobwa umugeze ngo ikizi cyamarara none ndabwiye se ndagiye burundu se nago ko ndeba bisa naho ari burundu ko mwansezereye nta n'igiceri cy'icumi nkuma yanga no kumvugisha arambwira ati genda iwanyu utahe iwanyu akazi wakoraga karangira bagusezerera nta n'igiceri cy'icumi baguhembye ubwo nyine nsubira iwacu nsubira mu cyaro n'igikapu cy'ishashi yari ntwayemo imyenda yanjye mama arambara agahinda karamwica wasanze ubuzima ariko bwarahindutse iwanyu nibura hari icyahindutse yari akiri hahandi cyiza nakubwiye aho twabaga nyine n'ubundi mbere muri bwa buzima bwo kuba mu nzu yasenyutse muri icyo kintu cyasenyutse ni ikintu cy'ikigogo hari kizuba aba abantu baba barataye kitabamo abantu niwo yarari niwo yaracumbetse ariko njyewe narahageze sinigeze mparara kuko naravuze ati rwose sinakicara hano ubundi narahageze ariko sinzi nimba ni amakosa nyine nakoze imana imbabarire nari naracyese icyatanu nagishyize ku mufuka wanjye ndavuga ati nako sinzi umwana w'imyaka 15 kugira ngo abike amafaranga nanjye sinzi ukuntu byageze kugira ngo nyabike nari narabyese nyashyira ku ruhande ngeze mu rugo nyine bamaze kunyirukana mbwira mama ntago nsubira ntago nyine amubwira uko byagenze ndamutekerereza ariko ndamubwira ati ngiye ndashaka gusubira njye kwishakira akandi kazi rwose nabonye ari mu mujyi nta kibazo nubwo bari abamemici ariko ndumva nakora ubuzima bugakomeza nawe niyahamagaritse yambwiye ngenda uzanira amazi ndagenda ndavoma ndangije ndongera ndaza igikapu mfata imyenda mikeya ndangije ndagaruka asubira aho igitaramo nyine aho nari imvune hari umwana twari twarahuye niwe wanshakiye akazi ubwo ngasubira njye mu kazi bamemba ibihumbi bine ndagakora numva nahakoze nk'amezi abiri nabwo birangira nabi nabwo biba ngombwa ko kazi nkavamo urumva rwose nagiye kuba mesi naragiye ndakora aho ngaho kwa ku kazi nari mbonye ndagenda ndakora urabona umwana nyine wibabariye hari ukuntu ugenda ukabagira mu bakire ari n'ubujiji nagiye mu bakire nyine mbona ni mu bakire rwose ndakora akazi kanjye neza ariko biza kugera aho njya kuri butike banshyira nyine muri kese kese nyine nari njyanye ibiryo kwanza nkireba ibiryo mabuja njya muri kese noneho nsangamo amafaranga mbona amafaranga yuzuye igikombe ndavuga se waba yuzuye igikombe bari gucuruza se mu buzima muri butike abo bantu bagira amafaranga angana gutya bibaho mbona nuzuye nyine kubwo ubugwagi bwanjye nkoramo igihumbi ndagihesha baza kumenya ko nakibye ndababwira ati mumbabarire ndapfukama ati nayibye rwose mumbabarire ndanayabereka ndayabaha barangije ati tukanyima nta soni ufite umva umugore ararakara no kandi abonaga ari umuntu ukijijwe ubu usenga cyane unaririmba mu itorero ararakara aranyirukana pe umva wari wakoze amakosa birumvikana narakoze ndasaba n'imbabazi ariko ubwa mbere nari nibye nanjye sinzi uko byanteye nyine ubwo ndeba baranyirukana biba ngombwa ko ubwo nyine njya gucumbika ahandi nagize imana kuko nari maze kumenyana n'abantu njya gucumbika ari nabwo aho nacumbitse umuntu nacumbitseho yahise anyohereza ahandi Kigali hari umushuti we yari afite mitanze ahandi Kigali i Kigali uhaza muri 2010 mu kwa 12 2010 mu kwa 12 bari bari mu myaka mu minsi mikuru bo muri Noheli aha uzi i Kigali mama atazi ngo umukobwa wanjye yagiye hehe yanagushakisha nubwo namutekerezaga rwose uzi i Kigali
Waje ndaguje ku mukazi ko mu rugo. Naje nja mu kazi ko mu rugo. Nzanze ya nyine uwo mudamu aramuhamagara ati umwana nohereje yambaye gutya na gutya tumusanga imbere ya volcano. Nyine ubwo yarambwiye ati nugere muri gare ubaze kuri volcano hari uje nduhagarare. Amurangira ko nambaye nyine ubwo ndagenda arazahita mfata. Ubwo mpita njya kuba ku gisozi. Ku gisozi ndahakora nakora nk'amezi nk'ane. Umudamu nawe yari umustajeri muhara kumuhima ari umuganga umustajeri nyine akazajya ambwira ati rero ndabana kuguhemba nanjye binani ati rwose nza hano rimwe na rimwe kugumva bari gupfusha amafaranga yanjye ubusa nago kuguhemba mbashobore kandi ushakira akazi muri restaurant ugenda ubari gukora noneho arakanshakira pe aho ngeze mpakora ukwezi ndamubwira rero umuntu wambwiye wampaye akazi ntago ari kumemba kandi abandi bose barambwira ngo barahembe se kuki njye batamemba umva umudamu nakoreraga Nyabugogo ka restaurant yari hari hari muri gare niho nakoreraga ubwo wakoraga iki muri restaurant njye nozaga amasahani nyine n'amatasi wozaga ibyombo muri make wakoreraga inyuma inyuma mu gikoni abihanagura amatasi nyine nkabimenya byose n'amasoko gukora hasi ubwo nyine ndabikora naho umva abandi barabahemba bose umudamu arangije yanga kumemba ngo se turaguhemba mwice umuntu ungana gutyo nkawe ngo wishyuza gute amafaranga ungana nka gute zari ufite 15 nari ifite nayo iri mukuru amaze kuba mukuru ati ntago tuguhemba aransuzugura we ndangije mbwira uwo nyine wandangiye akazi ati se ko inshuti yawe yaje kumemba tumeze gute wambabari ukamunyishyuriza arangije narabimubwira numbaze nawe barashwana birangira na nyine arambwira ati genda nugerayo ukamwaka amafaranga yawe nayo aguhite wize ndagenda ndabimubwira ntanuka nshira no mu maso ahubwo ati ndi imbere ntabwo ngukeneye mu maso yawe nabwo utaba bataguhembye mpita mfata igikapu ndisohokera habaye ngombwa yuko nyine ako kazi ko kunyabugogo nkareka bari banze kumera nawe agarutse ati nawe mbona atangiye kundambira bakazandeba naba ukambwira buri kimwe cyose umunsi umwe araza ava mu cyumba yansigaga afunze icyumba cyiwe njye nasigaraga muri salo kuko umwana we nawe yari yaragiye ku ishuri akazajya yigabayo umva yasigaga afunze iyo yagendaga yafungaga icyumba njye nasigara muri salo araza afata ibasi y'icyatsi arayizana arayisohora ngo se barati ngo iyi basi ni nde muntu wayimenye kandi yarayikuye mu cyumba cyiwe yafunze arambaza ngo ni nde muntu wayimenye ndamubwira ariko rero ibasi yawe iri basi yari iri mu cyumba ntabwo ngiye nijya ninjira mu cyumba urabizi ko ugenda ufunze ati arambwira ngo cyangwa wafunga icyumba cyanjye ngo urayimenye ndamubwira se nafunga icyumba nkuyeho urufunguzo aranuka biba ibintu bibi umva ahita nsohora nijoro aranyirukana ubu se yaguhembaga angahe yampembaga 3000 bitatu ku kwezi bitatu ku kwezi utaha biguhaye ariko abimpaye se kandi yari yaranshyize muri resitora nyine ambwira ngo ntabwo yashobora kumpemba ntabwo yashobora kumpemba ngo we ngaza rimwe na rimwe ngo urumva ntabwo yabimpa kugeza uwo munsi wari utarahembwa n'igiceri cy'ijana mu buzima bwawe aranyirukana nijoro imyenda nyara nayigwatira arayisigarana njye nasohokanye umupira w'imbeho n'agakabutura nayo nambaye mvuye ubwo nyine twahuriranye mvuye aho ngaho kuri resitora aranyirukana ya ngombwa yuko njya ubwo resitora iyo nari naranayiretse kwanza resitora ya Nyabugogo nayo yari yaranshakiye akandi kazi kuri resitora mu Kinamba ubwo niho narindi niho narisigaye ndi noneho birangiye amaze kunyirukana nijoro ngo nyine nasubiye kuri resitora nakoraga aho ngaho ku Kinamba ndagenda mbariho ndara harimo abahungu umva noneho ikintu cyambabaje mu bintu byambabaje n'ikintu ntarangamuntu nari mfite ninjiye mu mujyi wa kigali ntarangamuntu mfite ku myaka 15 byageze aho ngaho inkeragutabazi ikajya ziza kuko na nyine njye nari ndi kuri resitora urumva niho nabaga nta hantu nari mfite wo kujya ahandi nta n'undi muntu nari mfite mvuga ngo arancumbikire bakazabaza nijoro mu masaha 5 bakadukoramo umukwabo ngo umuntu wese ufite irangamuntu bose bagasanga barazifite njyewe njye ntayifite njye bakaza bansohora bakandaza hanze mu mbeho bari kurwana bari kunywa amayoga njye nkabicara iruhande imbeho ikanyica nkatitira bansohoye hanze nyine ngo njye ntarangamuntu mfite bo n'abo dukorana nyine numva bahitaga bantanga byambayeho inshuro nyinshi cyane
bakazandara hanze mu mbere bakandekura ngo mu masamu nani gushojojo ngo ngaho geze ngo ariko ngurundi ngurundi ngo bagutse ngurundi ngawe uba muri Kigali ntaranga ngo mine bara nibaho ngaho ubuzima nani naramubenyere kwanze n'abakobwa twakoranaga baranserezaga ngo we ngo narubwo ngo nyine urumva ntari umwana ari umunyacyaro nacyo narenze kaza bagenda abakobwa arambare bakaza none bakaza bakankuramo n'imyenda ku ngufu ngo ngwindi ujya koga yaramva nago na ibintu byo koga nezo gutakaraba imbere yabo wapi ntabwo naga ni fitin son eh bakarabiraga ahantu hagaragara bakarabaga ahantu hagaragara hamwe n'abahungu baba bakureba eh kare aba nkabareka twashwanaga kwanze nayo mpamvu banangaga muri abo bakora imikwabo nijoro ntabwo twumvikanaga ngo bashaka ko nanjye ngenda mu kigundi cyabo yewe wapi abaga mvuga nifite ibibazo byanjye n'imiryango yanjye ndi kwibaza uburyo amerekezo yanjye kuko noneho bari bananjugunye wankuye iki wankuye aho ngaho ndi gutana yari amaze kunjugunya aho ni muntu arinze aho ngaho kigali ukihangana yihangana aho kuri restaurant makora amezi 9 na n'igiceri cy'icumi bampembye nabwo birangira bataguhembye ntabwo bampembye kubeshya n'icyaha imana yo mu ijuru irabireba nese kuki ukwezi kwashiraga ntibaguhembe ukahaguma baravuga ngo bazaduhemba njye nkategereza abandi nyine sinzi ariko abandi kuko bari baziranye bo barayabahaga ariko amezi ya nyuma umuntu bose wadukoreshaga nawe ntabwo yabahembye byarangiye abakase arigendera resitora nyine ubwo yari yarahombye dusigara aho ngaho nta n'ikintu nta n'urwara rwo kwishima nta n'uwagucira karutega kundeba uko nguko naragangitse sabe naragangitse ndara hasi ku isima nta n'igikari tubona cyo kuryamaho ku kinamba ndyama hasi ku isima ubiba imana nagize nyine nakomeze gushakisha mu bantu nari inziranye nawe urumva resitora yari yagiye bosi yari yagiye hasigaye abakozi nyine abo nabo bajyaga mu byabo njye nabaga ndaho nyine meze nk'igiti nkanuye gutya biba ngombwa yuko nshaka akandi kazi ko mu rugo ubw'amahirwe mbona umuvandimwe arakanshakira mpita njya gukora Nyarutarama makora ukwezi kumwe ari mu bakire cyane nabwo bakambana bakavuga si uyu mwana akandi kazi ntabwo yagashobora pe ndagenda makora ukwezi kumwe ni biki byakunaniraga se njye wari uvuye mu cyaro ariko nibura wari umaze utunsi mu mujyi hari basohoraga imyenda yo gufura hamwe bikuvurare nka bitanu hari bibona biri kumwe imyenda noneho bakayirundumurira rimwe hamwe ubibona nawe ubwenge bukagenda ufite gutunganya abana ufite guteka ufite buri kimwe cyose no gufura iyo myenda no gukora amasuku wabona akantu na kamwe katari mu murongo ukabibaza ubwo rero urumva nabaga mfitwe ariko nyine naragakoraga biza kugeraho nyine umugabo aje avuga ati uri mutoya rero reka ndabona ko tutashobokana kuko hari mu bakire nyine cyane anshakira kandi kaje arambwira ati mfite musaza wanjye uba mucya hafi genda mubareho mu bana noneho we afite abana n'urugo rworoheje ntari wowe ushobora ehe aho wari utararwara nari ntararwara arame nyine arameme we yarayana yamaye nubwo ukwezi kutari kuzuye arameme nangije ndaza mu saha hafi soma ku mazi utuze mu cyaha hafi ndahakora nsanga y'abana bane oya batatu kuko abandi bababyaye nyuma nahabaye imyaka 11 uwo muryango nakoreyemo twababanye aho mu cyaha hafi turabana ndakora ariko nyine ubwo burwayi buba burafasha bwagufatiye mu cyaha hafi byaje gute rero byaje ari agaheri kaza kuruhusa mbe gatoya pe ugashima ukabona bibaye umweru nyine ukabona niyo gaheri gasanzwe wenda ku bantu batakubonye uyu mukobwa Valantina yambwiye ko ntabwo ajya yambara ijipo kubera uburyo nyine n'ikanzu ngo wapi kubera ukuntu amaguru ye umubiri we nyine hari aho tubona hari n'aho tutabona umubiri we wose twereka ku maguru turebe umubiri wanjye wose umubiri we wose gira amashyira amaguru imbere gutya mukobwa ufite amaguru ameze gutya urabona ko bitoroshye na gatoya umubiri wanjye wose ni kumeze umubiri wawe wose zamura gatoya turebe hose ni ukuvuga ngo ni gutya kugeza hejuru ntabwo sabe waretse hose niko hameze kandi nkuremo ikoti turebe vanamo ikoti turebe
Oh, when you are going to arrive in Neza, Negurichu Mez. Eh? Host. We are again, Okumeze. Nim Fugango, no funeral was a moon, Fepuko, that are always. Let Sabinaria, who you have done an oath. Candy, no, no, it's in a charm. Ah, it went as you could go, no, but why? You never had a charm on heaven, Neza, to come as Chiganir. Kuki se wiyambura ubuzima kandi hari hari amahirwe nta muvandimwe mfite ndirira binjyawe ku giti cyanjye n'umuryango na mama ari njye mufasha no murumuna wanjye bafite abana babiri mu cyaro bose ninjye mbafasha nse njye ninde ndirira ngo wafashashe nani wangandira nari shuti ngira mu buzima bwanjye humura humura mperezo utishwari ya mperezo utishwari iyi nari shuti ngira mu buzima so uri kubivuga gaseka ariko mu byukuri ni ibintu bibabaje cyane ugitangira kurwara warutangiye kudusobanurira ya natangiye kurwara muri 2015 eh byatangiye aragaheri byatangiye aragaheri kaza kuroho asanzwe nyine ngagashimba nkabona nyine none bitangiye kugenda byiyongera bitangira byiyongera byiyongera ufata twose bitangira kugenda byiyongera dufate dufate kugira ngo uyiteho imushe bitangira kugenda byiyongera nyine njye nagira ngo ni giheri gisanzwe cyangwa ari amahumane noneho umuntu arambwira ngo ni amahumane kuko no mu mutwe narashimaga akavamo ibintu bimeze nk'ivu byinshi byinshi cyane barambwira ati ni amahumane teka tukurangira bavuze bagakona njayo nyine arandu ngo kuri maison de jeune waru hari umugabo ujya gakondo nyine njayo anegeka ngo kogosha umusatsi byose ndogosha amuto wo kwizajya nisiga nyine mu mutwe w'umubiri wanjye wose ndisiga amafaranga tugiye byaramaze kuba byinshi ku mubiri amafaranga hafi yose nari mfite nkamuhereza nyine ngira ngo ndebe ko usoma ku mazi utuze donc umve ko nta kibazo sibyo kuko turi kuganira eh ya amafaranga yose nari maze gukora nkamuhereza nyine ngira ngo ndebe ko nakirwanaho nkakira ya ndebe ko wenda nakira ariko nyine biranga noneho abo tubana nabo bagatangira kunena nyine bakavuga ati si umukobwa si yakoreye ahora si ntabwo ari sida nyine nkaba numva babivuga noneho no wa mudamu wari waranyohereje aho mu rugo rugo nawe nkaba numva bavuga ngo ariko ngo ashobora kuba atwite ngo ashobora kuba baranamwanduje sida arabyumva nk'icecekera noneho bitangira kuba byinshi nyine ndangije njya kwa muganga nyine ubwo nagiye ngo wampara aho ngaho mu cyafi rero batangiye kunena nanjye kuko mbona umubiri wanjye uri guhinduka njya rwamara nsabaga buke nyine aho nakoraga njya rwamara kwa muganga bampa transfer zinjyana ku muhima ku muhima naho muganga wanyakiriye mbere yaravuze ngo dore ya ndwara ngo itagikira ngo iyi ni sida nta yindi ku muhima muganga wakwakiriye cyane ubwo nyine bahita banjyana kumpima sida barampima barayibura barangije bama banyandikira imiti ari uduti baguha twati ko kwisiga ku mubiri baratunyandikira bama n'ibinini by'icyatsi nyine bwo ndabaza ndabikoresha hakishije igihe wapi nta cyane gihinduka ahubwo bitangira kuba byinshi noneho kurushaho byari bimeze hewana noneho stress ziranyica gutekereza agahinda karaye noneho nanjye nakwireba nkabona ndi igiko nangira kuzanambara imyenda miremire nangira kwihisha icyo gihe nta n'umuntu usibye abantu twabanaga nta n'umuntu wari uzi ko ndwaye iyo ndwara kuko narambaraga ibintu bifite umubiri wanjye wose akazi bakakurikiyemo ntibakwirukanye akazi narakagumyemo kuko urumva abantu twakoranye imyaka 11 nabakoraga akazi neza nari nzi kwita ku rugo nkamenya kujya kuzana abana nkamenya kwita kuri buri kimwe mu rugo nkamenya no kumva rero nabyukaga mu masaha 10 za mu gitondo nkateka ibyo bari bujyane ku kazi saa 12 bakabyuka byahiye abana nabateguye bahita bajya ku ishuri nanjye nkamenya nyine ibyo mu rugo byose ariko muri urwo rugo rwo niwe ntibakunenaga ntabwo banenaga
ariko nyine urumva ntago byabura abana ntago batinu barabibonaga ku maboko ko niwegereza imyenda yawe ku myenda yanjye utazanye nduze ibyo bintu nanjye nyine nari nzi ko byandura ariko nyine uko tugenda tumenyerana tugenda tunambara nababona ntago byandura none ubwo nsubira kwa muganga bamase hashika transfer ya sehashe Sashika umuganga nawe arandeba ati mwana w'umukobwa ati ni sida nawe barampima sida barayibo biba ngombwa ko bama transfer ya Kanombe Kanombe ndagenda bo bampimya bamfata amaraso barapima barambwira ngo iyi ni psoriasis ngo ni psoriasis niko numvise bayita psoriasis rero barambwira ngo ni ngo iterwa mba ngo ikibazo cy'amara ikibazo cy'amara niko bambwiye ariko ngo bigaterwa noneho n'ubuzima barabaye uhangayitse stress n'iki noneho bikaza ngo umubiri wawe ukiyataka ko bansobanuye ntabwo ujye ubasha kuba ubwo nshingiye kubyo abaganga bakubwiye ko ugiye ntabwo ndi inzobere mu by'ubuzima ntabyo nzi nshingiye kubyo abaganga bakubwiye nta buryo wenda watuza muri wowe ibibazo ukabyibagirwa kuko n'ubundi bibazo bitazashira ntabwo ujye ugerageza urebye ubu ngubu urabona ko niyakiriye sambaye nta muntu washobora kubona ngo uruhu rwanjye kubeshya n'icyano n'abantu wenda bari buze no kundeba bananzi baratungurwa nta muntu uzi ko mfite icyo kibazo abantu bazi ko mfite ikibazo ni bake cyane ko wabyihereranye ntubibwira inshuti zawe abantu nakundanye n'umuhungu wabonye ko meze gutya aranyanga ati wowe ntabwo nakundana n'umuntu urwaye sida wowe wabazi ko ari sida nta kindi batekereza ahita yigendera rwose ubu maze nk'imyaka nk'icyenda nanakundana ibiryo gukundana n'ababyibagiwe ubundi n'urupfu nararabuze kwanza ubundi uko nyine uko niko ndeba uko niko meze nese kubera iki muri wowe nyine bimeze gutyo Valantin tuko nta buryo wakwikunda ukumva yuko bizashoboka ukumva yuko ngira ngo nduhangayikishwa n'umuryango ugahangayikishwa n'ubuzima bwawe uka cyane cyane umuryango we rwose sava umuryango we ndasho ku mafaranga make mengi umu 20 ndagerageza nkabaha mama nkamugura igitenge nkamugurira wenda n'uwo muceri nkagerageza uko nshoboye n'umwana yarwara wa murumu nanjye bakamamagara nkabafasha n'ubu ejo bundi nari nagiye kubasora ariko ndagerageza ariko hari igihe byanga hari n'igihe nicara nkumva nkatitira agahinda kakanyica nkumva ngiye gusara nkumva ngiye kwiruka ndagerageza niyumanganye urimo uratekereza ibiki igihe biza wabyonyine wirebye umubiri wanjye yemye imyenda nkirebe pambona ni igikoko ku buryo uvuga uti urupfu ngiye rundusha agaciro nonese nkubeshye bambona ndi igikoko na uva nyine aho ngaho narahabaye muwo muryango makora imyaka 11 biza kugera nyine ubwo babona ko maze gukura nyine ndi mu myaka 25 ndi mukuru abana bakaza bose nari narabaheze barakuze umwana nahageze ari mu wa gatatu yari amaze kurangiza yararangije kurangiza primaire nako sixieme kwanza secondaire sixieme yarayirangije barakuze barabaye inkumi noneho kwa mwe baza bakanagusuzura bakaguca amazi babona nyine iwabo warahatinze cyane bati ariko abana bo nta kibazo kuko ni abana nyine ni abana barambwira ati rero ntabwo twaza dushobora kuguhemba shaka ikintu ujyamo urabona ko tunaguhemba amafaranga tuguhemba ni menshi shaka ikintu ukora noneho turebe yuko ntabwo twaza dushobora kuguhemba kwanza dore abana bari mu rugo bazaba bazi akazi bagakora nyine biba ngombwa yuko njya kwiga ibintu byo kudoda ubudozi ndagenda ndabwiga hariya mu mujyi mu isoko ndiga hafi amezi atandatu niyishyurira ndiyishyura nyine ndarangiza ntangira no gukora maze gukora nkazajya ari kugana ataha agasaha 10 nkagenda nkategura ibyo mu rugo ku buryo bari buve ku kazi basanga ibiryo byaheye n'abana bakarabye byose bimeze neza nkataha saa 10 nyine nkamenya uko nijera mu rugo nkamenya uko njya ku kazi ntaribi rwose byarakundaga narabishoboraga amaze ntangiye gukora ntangiye kubona amafaranga ati abana basubira ku ishuri tigaruka mu rugo ndagenda nire barambwira ati garuka mu rugo nta kindi kintu twakora urabona ko tuta nta wundi muntu wasigara hano wowe nyine ugomba kubikora ngo nyine kugira ngo wange nyine bagutumbure mu rugo uraza nyine urumvira kuko nta wundi nta handi bantu bukora ayandi mahitamo ndagenda ndojyana icara mu rugo
abana basubira ku ishuri bariga igihembwe cyose kirarangira baragaruka bamaze gukura ati nako baragaruka mu rugo ati shaka ikindi nago twabasha kuguhemba ndongera ndagenda mu mujyi ntangira ibya mobile money shabara nanduri abafaranga se bayamaraho nta baratwara naye nashoye 180 baba tubuze baratubura baranura se barayatwara sigara amara masa ariko nyine aho nabaga ndabaga ati baranuburi ntibabyitaho nyine bagira ngo ndababeshe ubwo naragendaga nari mfite umutipe dukorana yanizaga amafaranga yewe aba ariyo nkoresha najya gutanka yamusubiza nkagerageza kubiriwa nyine yo batangira kuyikunuburira ayamusubiza noneho ndakora noneho birangije mu rugo ubwo bashaka umukozi bamaze gushaka umukozi nyine akaza njye nkazajya nyine n'ubundi natukomeza gutasa 10 nkajya kureba nyine ibyo yakoze mu rugo umukozi ariko nyine kwa kundi mu rugo nawe urabizi aba boss hari ukuntu batahanye bikarumana abakozi bababwira nabo ukuntu njye barabimbwiraga ntikaruma bakambwira ati ihumure tuza wikirirwa wirukanka turabona abakozi iyo wirutse hari igikuramo ibintu bitari byiza ushobora no gufatwa ku ngufu cyangwa bakakugira nabi n'abagizi nawe ntituza wihana niba baguha igiceri cy'icumi ariko tuza ugume hano njye nkamwumvira nyine ubwo nkazanaha umukozi nawe sinzi ibintu yakoze amakosa arangije baza kumutuka nijoro mva mujenye aramwica ntiyabyerekana arangije tugiye ngiye mu kazi nabo bagiye arafata imyenda yose y'abana arapakira inkweto zose imyenda yabo y'umugore arapakira ariba byose arigendera arabaceka abana babiri bato bari bari mu rugo bigaga umwe yari mu gardienne undi ari mu wa kabiri primaire arabafungira narigendera nje saa kumi nsanga abana bari mu nzu nsanga nyine byose yagiye n'imyenda yanjye nabyo yajyanye yesu we noneho isi birambonye ndabahamaga ndababwiye ati kabaye ati bibye wa mukobwa wari uri hano yibye yagiye ubwo nyine biba birambonye ubwo bansubiza mu rugo icara nawe nta wundi mukozi nawe tuzongera gushaka bakwicaza mu rugo icara mu rugo urera abana icyo gihe se warivuzaga nibura uburwayi bwawe warivuzaga nabashaka kubona amafaranga urumva naranakoraga nari ntangiye kubona amafaranga ukivuza icyo gihe bari kubwiye ikintu urwaye icyo aricyo turashyize nayo imaze kuyimenya kuko ibutaro hariya I Kanombe bari bambwiye icyo umurwayi nabashaka kwivuza noneho birangije nyine ubwo urumva nahise nsubira mu kazi ko mu rugo ndongera ndagakora ngo ndibisasa ubwo abana barasezererwa bagaruka mu rugo nibwo bari bakuru nyine bo iyo bagarukaga njyewe nabaga ndi furi nta kibazo bo barakoraga akazi ubwo umwana w'imyaka 22 ni mukuru undi ari muri 16 gutyo aba bakobwa batanu noneho uwo mugabo yari afite hari abandi bana umugabo wo mu rugo rwe hari abandi bana babiri yari yarabyaye ku ruhande bakuru b'inkumi arabazana biba ngombwa akabazana noneho amaje kubazana umva harimo umukobwa mukuru nyine wo imyaka 22 hari yagiraga imico itari myiza wakunda ujya mu bahungu nyine ni iki noneho mama w'uwo mwana nyine mukase ntamwishimire nyine ukabona ko biteye akaduruvayi hagati y'umugabo n'umugore noneho umugore nyine njye twarumvikanaga ko yabonaga ko mufatira neza abana nyine iki ngerageze nyine ntabyera ngo nde ariko naragerageza noneho ubwo abana batangira bakora amakosa umugabo akaza akabikiraho naba nkoze akantu ako ariko kose nyine yabona ntago byari nari ntangiye kurambirana mu rugo rwose mwese iwanyu mu rugo wari wazi ubuzima urimo ye mama yari abizi kuko nawe narabimubwiraga n'umurwayi rwanjye nari maze kubimubwira ko amaze kumenya uko bimeze ameze nabi urumva ko byageze aho ngaho ntagakiba muri cya kizu yabagamo yasubiye ku isambu marume uwo nguwo nyine uwo nguwo uba ku gikongoro hari umarume dufite uba ku gikongoro niwe yari yaramwubakiye akazu aho ngaho ngo nakagumemo ye kuba aserera nyine azembera abura ye kubura hajya kandi hari impuzu hari ubutaka aho ngaho ubwo niho yari ariwe niho yari noneho njye nyine aramuhamagara nkamubwira uko bimeze nkamubwira bimeze nabi nyine ariko bakambwira ati tuzi ugume hano ihangane rwose ubu se wavuga ngo mu cyaha hafi ujya gukora hehe mu cyaha hafi twarahabaye biba ngombwa yuko ku myaka 11 n'imyinshi
turimuka tujya Nyamirambo rwa Rutabura turimukana nyine n'uwo muryango nakoreraga wa Rutabura nyine ubwo niba nabisigaye ntaha ngo twabona baka bo nyine ubwo twimuke none abo ni bugikorera se kugeza uyu munsi watandukanye nabo ryari ejo bundi mu kwa kane 2021 2021 twaratandukanye kuko ibintu byose abana bakoraga ninge nabibaswaga ni umwana muto yabagamana ibitabo byose bikubaza nakora none niko sa rimwe akankubita hari kintu nibutse numvise nabonye na message wanyandikiye oranyandikiye mu cyongereza wakikubiye hehe kandi rwose nabonye ugerageza icyongereza ngiye narakigishije nago nzi ko mwabyumva ariko nyine nkwa kundi nabanye nabo bantu abana bigaga nyine mu masegonderi bakuru nakundaga kubaza umwana mukuru nambiye ati se wanyu mbabare ukanyigisha ukanyigisha ko nshaka kumenya se bavuga gute mwaramutse mubaza nyine uko bavuga akambwira ati ni good morning akansobanura nyine akaba ngombwa nuko mubaza akanyandikira tubisubiremo kwa kundi ndi mu gikoni nkaba mfite kandi ndi kubyiga none akantiza n'igitabo cya ari igitabo cy'icyongereza wiga amagambo y'icyongereza bakita dictionnaire ubwo nacyo nicyo nakoreshaga ndakiga pe umva mu by'ukuri nanjye nakivuze ni umuntu hari n'abantu bambwira ngo ndakivuga ngo mvuga icyongereza kurusha n'abiga kaminuza kuko ndakivuga ndacyumva nanjye sinzi ukuntu byaje niyumvise nk'umuriro nanjye numva biraje noneho bikubitira ariko hakaba hari n'undi muhanzi nakundaga cyane numvaga nyine nshobora kumubwira ati I love you yarinde hari umuhanzi uririmba nimba ruhahe witwa Enrique Egregious. Egregious. Ubwo nyine nawe yampaye inspiration nkazangenda ngiga nkumva ati wanshobora nkamubwira ati ndagukunda akunda kumva indirimbo ze cyane iyo nabaga ntetse mu gikoni umva nyine ndamukunze nkamubwira ati wanshoboza noneho biza kugera ubwo numva nk'umuriro muri njye nkumva nshaka kumenya icyongereza koko urakiga ndakigisha pe reka tugaruke kuri bwa burwayi warivuje bakubwiye ko ugomba kuvurwa n'iki ugomba kuvurwa gute ugomba kuvurirwa hehe urwayi bwanjye rero kuko kumbwira ngo urupfuru kuruca ugaciro byo ntabwo nkeneye kubyumva nkeneye kumva icyo abaganga bakubwiye nuko ukwiye kwivuza kuko bikize se hari ikindi kintu cyagutera agahinda sape ntabwo nzi ko bwakira kuko bambwiye ko ngo nta mutungo ubaho kuvura nta mutubaho nta mutubaho bambwiye yuko ngo ikintu cyamfasha kugira ngo uburwayi bugabanuke ni ukugura imiti ngo treatment nyine yo gukoresha kugira ngo nyine bwe kunywa hari impapuro nabonye zifate zivara impapuro nabonye wanyeretse zibereka hari imiti nyine bambwiye kuzajya ngura hari imiti banyandikiye hindukiza gutya kuri kamera babibone imiti banyandikiye muri farumasi yo kugura ngo nzajye nkoresha ariko iyi ntabwo ndabona ari amavuta yo hejuru ariko amavuta ya yonyine ahagaze mu 10,000 kandi ukorera veni kandi nkorera veni noneho agatibe hari agatibe ngo kitwa nimba ari diporozarike ko kari mu 8,000 ndabona ariyo iri hasi harimo imiti myinshi cyane banyandikiye ntago mva maze hafi amezi abiri ubu ngubu nayikoresha ubu ndarananuye biranga nka umubiri ugashyuha mva none se iyo utageze agahinda basi biratuza iyo ntagize agahinda mba biratuza ntago binyiga cyane ariko nk'ubu ngubu muri bibiri bikunyiga ku buryo butangaje uba wumva se ari iki cyakumara agahinda ikintu cyamara agahinda basi wa muntu tuvugana wa muntu mbere inshuti mbaze nkaba mwisanzura nanjye ngamubwire tukaganira mbese nese abandi kubera iki kubera iki nk'abo muturanye ba bakozi kwa kundi inzu ziba zegeranye bo ntabwo mu b'inshuti nibura ubwo wamubwira ibyawe umwereke umubwiza ukuri tudira umubiri wanjye ukuntu umeze bintera agahinda mba numva nkeneye umuntu tuganira aho hantu nabaye mu myaka 11 nago nayo nemereye kuvugisha umuntu umwe duturanye niyo mategeko nari narahawe byangiyemo rero ubu kugira ngo nza making friends nago binyorohe nyine n'akazi mba ndi gukora nago bisigusaba gukururana n'abantu biba birebeka nabi hari igihe bisaba ko ugomba kuba uri mu rugo gusa bashobora guhita bakwirukana ako kanya babonye utangiye gukururana n'abantu ninde se muntu ubwira ibibazo byawe nk'iyo ufite muntu mbwira ibibazo byanjye ninde se ni imana hari igihe njye nsenga nkumva ndaruhutse ariko
nago binyorohewe pe iyo byanze wa muntu ubwira uti nyamuneka dore byagendekeye gutya uribwira umuntu wamagara nawe ndicara nyine nkarira namara kurira ohe nabo gakomeza nabo ngira ngire bibaza mbibwire mama se nawe bwe nawe ife nawe tabayeho mbibwire ndese nawe niki kigutera gahinda kurusha ibindi byose kintu kinara gahinda nkubaho nkubaho ikintu kinara gahinda sabe banze unwa amazi sibyo ongera usomeho kugira ngo nika gukorora yagumane niki kigutera gahinda urwaye ubwanjye urabuvuga ugaseka we warabyakiriye wa mugani urwaye ubwanjye iyo nirebye ukuntu meze mbona yewe n'urupfu nirwanyakira n'ukuri mbonye umubiri nago nawe wa sinzi n'impamvu ahubwo wanyakiriye sinzi n'impamvu uri kubasha no kundeba kuko ngemba numva wapi kabisa n'ukumbana nyine umbonye nyuma ngenda umbonye mu ipantaro avuga ati n'umukobwa pe ariko wiyambuye none se hari bicanege rero binabaho wa mugana umuntu yifitiye nibibazo kare twarimo tubiganira nkubaza ntese iyo utekereje ko uzashaka umugabo kanabiganiriza wenda abantu murangira wa mugana ndimo nabikubaza kandi umbwira ko nta bantu muganira urumva muri we bimeze gute urumva ngo mwakundanye mu myaka 9 ishize cyari byose ubu ngumaze kuba mukuru kandi urabiteganya uso umugabo maze imyaka 9 utarata nta mugabo negereza gushaka ubu kubera iki ninde se wagukunda umeze gute bantu bakunda abakobwa bamwe bambara utumini maguru akagaragara meza ukabona umukobwa ukeye uze wangunda uhereye byonyine unambonye ntago wakora nta nubwo wananyegera none se ko abantu bakubonye ubwo nyine sinzi ungunda nkunde uwari inshuti yanjye akanyanga wenda mubona nagiye nkorera hari n'umubosi wambwiye ati uyu nguyu ntago yagegerera n'abana ati abanduza bose amafaranga bampemba ndanguramo imiti yo kwisiga ubi yose akaba aragiye na mama nta n'igihumbi muhereza ubundi ayo bampemba bagakweza ngayo ubundi bo bampembaga 15 nibwo ndi gukorera 20 nkorera 20 15 ariko nabo bazi yuko ufite iki kibazo ku buryo batari bubona iyi nkuru bikavaho nabwo ubura akazi oya nta kibazo we barabizi uwo ndi gukorera ubu ngubu narabibwiye kuko ahantu hose ndi kugenda niyakira sinzi ndi kubona impinduka bwo rero ugiye gukira nicyo bivuze sibyo se ndi kugenda niyakira sinashoboraga kuba kwa kundi hari ukuntu ujya hari abatipe bategeye bagerageje kundireta cyane ariko nkaba mfite ubwoba yuko aramutse mbonye yemva leta yigenda nyine nkaba mba nkavuga ati oya iyo miti bakwandikiye se warayiguze imiti banyandikiye nayiguze nk'amezi nk'abiri mitambiwaga ariko ntabwo nari mfite ubushobozi nk'ubu ngubu ayo mafaranga nari mfite navuye nayishyuriye murumuna wanjye ari mu bitabo agiye kubyara umwana wa kabiri ayo nari mfite noneho na mama nawe akeneye ubundi bufasha byose ndabafasha njye mugabo wa mama njye mugore njye mufasha niyo mumenyera buri kintu nta wundi muntu afite aho yakoraga muri birabyo muri VIP bamwimye amakazi ubu ngubu ntabwo yashidutse bariyandikishije nta kazi afite baricaye VIP nayo bahembagiraga 25 bajyaga babahemba mbere bajyaga babahemba bivuze ngo ni mu cyiciro cya mbere we mu cyiciro cya mbere ubu turi mu cyiciro cya mbere nyine ko we nyine kuko nta kintu ubu ngubu nta kintu ni hatari mwabyumvise narabishyuraga mituweli imbere bataragishyira mu cyiciro ariko ubu ngubu ibyo mbamenyera ni icyo kurya none se 20 uhembwa ni gute havamo imiti kuko ugomba kwisiga imiti buri munsi hakavamo amafaranga wohereza mama ugomba nawe kugira utuvuta nibura wisiga kugira ngo nibura ujye mu bantu usa neza amavuta aza ko nisiga gikontori ubu ngubu ni gikontori nta kindi kingeraho ku mubiri ariko nayo nyine arahenda yo mu maforumasi banyandikiye kwa muganga arahenda wumva ari iki wifuza turimo turagana ku musozo niki kiri ku mutima wawe icyo kibazo cya nyuma niba atari ikibanziriza cyane wanshoboza basi nkabona ubushobozi bwo kugura imiti yanjye yamfasha kutaribwa kuko iyo nisize ntago bindwa ntago bindwa ntago ndibwa cyane ariko nk'ubu umuriro ndi kumva umuriro umubiri wose ariko iyo usize uwo muti biroroha biroroha ntago bindwa ariko nyine icyamfasha basi
why me man only can't even wait? Nagina Bonya, itching to Korea, Kuruban, and the Konanina, Bona, a mutuzo, who quarried the big young woman, I need to move in the journal. I need to Mutima Kunyatra so go. Mutima Kandita, Aromukoga, and Abonya Michigan in the child, Vugan, go Bamu Gang, go and go anybody misses your young gang when the movie. Ndamureba ndetegereza mara amaso nditegereza urwe mbona aracyere rwose ni gute yavuga ngo ni mubi nawe akabigendera rega ni mubi ababi araho bari umuntu ashira mikanza akajya mu muhanda kabana ni ndumva nanuwo bagereranye n'uza ariko bayarashize kubona abantu bagenda kw'Imana kubona abantu bagenda ngewe nibereye neza dore rwose nakakweto nakeme umva nakemera Ngira guhagara ariko bareye ko wambaye nakakweto keza yihagarara gucya neza yego aka nakemwe wenda n'umushara wenda kana nakaguze rimba 10 ariko n'umushara nyine n'ukwemera nkigira nyine kugira ngo atagira umuntu ncisha mijisho na muntu wakemera ko nkora akazi ko muro nduho nange duhura ntago nabyemeye ntago wabyemeye none se umva ari amafaranga yagufasha kugira ngo nibura ibibazo ufite bituma uhorana stress bituma wumva umutwe wenda kumeneka bituma wumva ukeneye urupfu bituma wumva ari amafaranga ngaho ukeneye mara se amafaranga se amafaranga rero namenya arangaye ko ntabwo wamfasha basi nkabona nyarabona nka 500 basi nkareba ikintu nkoramo nkava mu kazi ko mu rugo kuko ndabona ngiye kugasazira mu nkamaze imyaka 22 22 mu kazi 22 iyo mfashije mu ryango wanje Nagura imiti kubi sigara mara masi njya saving Shema kiragenda mu modoka uzana ka envelope muri coffre foro kari muri coffre Niko niki kigwangakisha mu buzima bwawe kwa kuri umuntu avuga ati inde panga nda saving nda wuba wumva bidonko bibi ari cyo uhangayikira ari cyo ushaka kugeraho I'm going to go to the house. Eh. Sasa itonde. Subira nyuma umaze kugeza kuri kangahe? Donc bara neza. Okay. Kwari mesh cyane sa bwe. Bara nyine bara donc umbire. Ibiri. Ego kubare neza nta kintu kigwangayikishije. Donc icara. Icara ubare, sibyo? Eh bara neza. Okay. No, I can't go to the house. I can't go to the house. Atatu, kane, tanu, tatu, karindwi, umunani, icyenda, mirongo itatu. Imwe, kabiri, tatu, kane, tanu, gatatu, karindwi, umunani, icyenda, mirongo ine. Awi, undushye. Imwe, kabiri, tatu, kane, tanu, tandatu, karindwi, umunani, Chenda, Yonutan, Inge, Tabiri, Atatu, Kane, Atan, Tanatu, Karimbi, Nan, Chenda, Yonutanatu, Ouch. Get his hunger. Room for him from Mazakura, I crash it. I'm going Mazakuba. Oya, are you Mazakuba? That's a question. Muskura, are you Mazakuba? Okay, nari bade kubara 500. Umvaga donc urumva muri uyu murapanga iki? Okay, cyambere na panda ara yange nahita
nabanza nganyura muri pharmacy kano kanya nkabanza ngagenda ngagura miti yose banyandikiye ubundi asigara kwereka ordonance asigara ubundi nkahita nyabika kuko ifate gutya nifuza kujya mu bintu byo kwiga zamura gutya nkufashe rimwe urabibona gira gutya kugira ngo bayibone gutya mfashe eh wacanganyikiwe ngo wi aha nifuza kuva mu kazi kwa mu rugo sambe uvuga ngo nyaba turi ku mafaranga donc warubaze kubara uri mu napanga iki kungu bahita ukora iki kihutira naye ngiye kwa yanyina ahita ngenda ngagura miti cyane cyane niyo nsha nkeneye cyane ubundi namara kugura imiti nkahita nshaka uburyo ngenda nkayishaka umuntu wanyigisha mu bintu byo gusuka kuko mba numva nshaka kujya kwiga gusuka cyane ndekeraho ngaho ntacyo mbo ayo mafaranga na yawe sinari nzi ko ndi buyaguhe na yawe sibyo ugiye kugenda ugura imiti sibyo wambwiye ko imiti bakwandikiye kuri mituweli batajya bayigura ujya muri farumasi kandi mituweli byo hari ukuntu hari imiti nyine mituweli tishyura birumvikana ayo mafaranga nayo nguhaye ugenda ugura imiti sibyo ugende wivure nugura imiti ukayisiga neza wambwiye ko uzakira sibyo siko bimeze na yawe na yawe sinigeze numva amafaranga agaragutse pe ni menshi cyane menshi cyane na yawe sibyo genda wiyiteho ugura imiti ibindi nyina nyagasana zagufasha nicyo cyonyine nagufasha sibyo nicyo cyonyine nagufasha njana ni menshi cyane oya ntabwo ari menshi uzakenera ndi wegenda ugura imiti ubanze wivure nk'umukobwa nuyisiga neza ugasa neza nuyisiga neza ugasa neza uga bigashira wambwiye ko ari cyo kintu cyakuvura sibyo sibyo ugende wivure use neza ukire ubyakire oya icara mu ntebe nta kibazo icara mu ntebe dusoza ikiganiro ugende wivure wisige sibyo sibyo tuzongera gukorana ikiganiro warakiza sibyo genda ugura imiti gusa ntuvuge ngo ugiye koreza amafaranga mu cyaro ugura imiti cya kibazo kigutera agahinda cy'ukuntu usa gishire sibyo nangiye umubiri byazaho ndi gikize kuburyo bitaza ndi kuburyo bitazaho genda ugura imiti reka dusoze ikiganiro mwumvise ikibazo uyu muntu afite ndaza kubaha nimero abantu bakeneye kumubera umuvandimwe nicyo akeneye kurushaho ntakeneye ibya mirenge akeneye ko uyu mubiri we nawe nk'umukobwa ajya agenda yumva ari fiyeri yambara utujipo nk'uko abyifuza reka mbashimire muri bike nyagasani yaduhaye tuzajya tugerageza wakoze cyane bonne chance nyagasani akugirire neza sibyo wakoze cyane amina